Icya cumi n'amaturo bizana urujijo mu bantu benshi, ariko iri jambo ntabwo ari isezerano, ahubwo ni itegeko rivuga ngo muzane. Hari abantu benshi bavuga ngo niba hari uwagize icyo abona azane. Oya, ni muzane. Ariko turabanza, icya cumi cyatangiye ryari? Icya cumi cyatangiriye kuri Aburahamu rero, ariko igihe Melikisedeki, ni ukuvuga ngo Aburahamu akomokaho n'amahanga menshi, n'Abarewi bari mu rukiryi rwa Aburahamu. Icya cumi rero ntaho cyavuyeho, oya, ahubwo hari amategeko y'Imana agaragaza uko gikoreshwa. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga. Reka ngusuhuze, nshuti ya Gusenga Everyday. Nizere kura amahoro. Mu bisanzwe muri kumwe nanjye Imana yakize Edouard. Ni Gusenga buri munsi, Gusenga Everyday. Imana ibahe umugisha. Ushobora kuba ari ubwa mbere ubonye channel ya Gusenga Everyday. Channel ya Gusenga Everyday ni channel nziza cyane, ni channel inyuraho inyigisho nziza. Ukeneye kumenya ijambo ry'Imana, ukeneye kumenya Bibiliya, ukeneye kumenya ibintu by'inzozi, wasura ichannel ya Gusenga Everyday. Ni channel itandukanye n'izindi channel, ni channel wasangaho inyigisho utabona ahandi, kuko tuba tubafitiye abigisha b'inzobere mu bijanye na Bibiliya. Nkuko mubibona kuri kamera ya Gusenga Everyday, turi kumwe n'umudogiteri witwa Dogiteri Pasiteri Mpazibirego, arimo atwigisha inyigisho zikomeye cyane zitandukanye. Twakiriye abantu mu Burundi, mu Rwanda, mu biyaga bigari, mwumva Ikinyamurenge n'Ikirundi n'Ikinyarwanda, tubabwira ngo Imana ibahe umugisha. Abari muri Amerika turabasuhuje, abari muri Europe turabasuhuje, abari muri Australia turabasuhuje, abari muri Amerika turabasuhuje, tubabwira ngo Imana ibahe umugisha. Muri inshuti z'akadasohoka, kuko mubitugaragariza ku manywa nijoro, mubana natwe. Imana ibahe umugisha cyane. Turabashimiye cyane uko mugenda mudushigikira mu buryo ubu no mu bundi, kandi tubasaba ko mugenda mugeza ubu butumwa ku bandi. Imana ibahe umugisha, muzaba murimo mwamamaza ubutumwa bwiza. Pasiteri, uraho? Murakomeye neza. Imana iguhe umugisha cyane. Urakoze cyane. Twakwakira kuri channel ya Gusenga Everyday, ugatangira usenga Imana. Mana, turagushimiye, turaguhimbaje, ugize neza uyu mwanya mwiza. Turi imbere yawe, tugiye kuganira ijambo ryawe, dusaba dusobanurira abera bose bari hirya no hino mu duce dutandukanye ijambo ryawe ku cacumi n'amaturo, kugira ngo abantu be gusobanukirwa umurimo wawe. Ndagushimiye kuri aho abatega amatwi bo mu mpande enye z'isi kubyumva, kandi bakabasha gusobanukirwa ibyo wakora ibyo ari byo, kugira ngo bizabaheshe umugisha, nawe Imana biguheshe icubahiro. Tuyobore, tuneshereze muri byose, mu izina rya Yesu, amina. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana ku cacumi uyu munsi wa none. Turasoma muri Maraki igice cya 3, umurongo wa 7, twumva uko avuga. Maraki, umuhanuzi Maraki, igice cya 3, umurongo wa 7, turageza ku murongo wa 9. Haravuga ngo: "Uhereye mu bihe bya ba sogokuruza banyu muhora muteshuka, mukareka amategeko yanjye, ntimuyitondere. Nimungarukire, nanjye ndabagarukira, ni Uwiteka Nyiringabo avuga. Nyamara murabaza muti: 'Tuzagaruka dute?' Mbese umuntu yakwima Imana ibyayo? Ariko mwebwe mwarabinyimye. Nyamara murabaza muti: 'Twakwimye iki?' Mwanyimye imigabane ya kimwe mu icumi n'amaturo. Muvumwa wa muvumo, kuko ishanga ryose uko mungana mwanyimye ibyanje. Nimuzane imigabane ya kimwe mu icumi ishitse, mubishire mu bubiko, inzu yanjye ibemo ibyo kurya. Ngaho nimubingeragereshe, ni Uwiteka Nyiringabo avuga, murebe ko ntazabagomorera imigomorero yo mu ijuru, nkabasukaho umugisha mukabura aho muwukwiza. Nzahana indyanyi nzinyibahora, ntizarimbura imyaka yo ku butaka bwanyu, kandi n'umuzabibu wanyu ntuzaragarika imbuto mu murima igihe cyawo kitaragera, ni Uwiteka Nyiringabo avuga. Kandi amahanga yose azabita abanyamahirwe, kuko muzaba igihugu kinezeza, niko Uwiteka Nyiringabo. avuga. Icacumi n'amaturo bizanira mu bantu benshi, ariko iri jambo ntabwo ari isezerano, ahubwo ni itegeko rivuga ngo muzane. Hari abantu benshi bavuga ngo niba hari uwagize icyo abona azane, oya ni muzane, ni itegeko ry'Imana. Muzane icacumi n'amaturo, inzu y'Uwiteka yuzuremo ibyo kurya. Ijambo ry'Imana avuga ngo ngaho mubingeragereshe murebe umugisha, uko ndabacunshumuraho umugisha uva mu ijuru, mwitegereze murabibona. Muzane icacumi n'amaturo. Abantu rero bavuga ngo kuko Malaki iri mu isezerano rya kera, ntabwo icacumi cyemewe mu isezerano risha. Ariko turabanza icacumi cyatangiye ryari? Usomye Itangiriro ibice 14 umurongo wa 17, Aburahamu yari afite ingabo ze aja gutsinda amahanga, agiye kurwana ahantu hitwa Ikedorowamere. Yarwanye n'abami batanu, ararwana, arabatsinda, arabanesha. Agarutse ageze mu kibaya cy'Ishave ahura na Melikisedeki. Melikisedeki aramuhagarika, abwira Aburahamu ati umva, uri Aburahamu, ufite ibintu, ufite ubutunzi, ariko ngiye kuguha umugisha. Aburahamu aravuga ngo numva umugisha ndaguha icacumi cya byose, ibi nshoreye, ibi mfite. Yari afite abagaragu, yari afite inka, yari afite amatungo y'ubwoko bwose. Aravuga ati Mana numva umugisha. Yavuganaga na Melikisedeki. Melikisedeki yashushanyaga Kristo. Ijambo Melikisedeki mu Baheburayo ndabanza kurisoma. Melikisedeki, Abaheburayo igice cya Abaheburayo igice cyaho cya 7, haravuga hati Melikisedeki uwo yari umwami w'Isalemu. Isalemu ni izina rya Yerusalemu kera itari yitwa Yerusalemu. N'umutambyi w'Imana isumba byose, wa wundi wasanganiye Aburahamu ubwo yatabarukaga avuye gutsinda abami, amuha umugisha. Ni nawe Aburahamu yahaye kimwe mu icumi cya byose. Ubwa mbere izina rye risobanura ngo umwami wo gukiranuka, kandi irya kabiri yitwa umwami w'Isalemu, risobanura ngo umwami w'amahoro. Ntagira se, ntagira nyina, ntagira abasekuruza, kandi ntafite itangiriro ry'iminsi cyangwa iherezo ry'ubugingo, ahubwo ubwo ashushanya n'umwana w'Imana ahora ari umutambyi iteka ryose. Umutambyi iteka ryose ni Yesu. Yagenderaga mu izina rya Melikisedeki ubwo yashushanyaga Kristo. Ahura na Aburahamu, kuko Kristo yahozeho Aburahamu atarabaho. Na nizo mpamvu bahuriye mu kibaya. Yesu aramuhagarika, ariwe Melikisedeki, aravuga ati nguhaye umugisha. Aburahamu aravuga ati yewe we numva umugisha ndaguha icacumi cya byose. Icacumi cyatangiriye kuri Aburahamu rero, ariko igiha Melikisedeki. Ni ukuvuga ngo Aburahamu akomokaho n'amahanga menshi, n'Abalewi bari mu rukiryi rwa Aburahamu. Ubwo rero ya miryango 11, kuko yagombaga gutanga amaturo n'ibitambo bahereza umuryango w'Abalewi, ariko na Aburahamu nawe yatanze ayo maturo ayahereza Yesu wo mu muryango wa Yuda. Bisobanura ngo amaturo Abayuda batanga baha Abalewi yari ayo kwishura, kuko n'Abalewi kuko bakomoka kuri Aburahamu bayahaye Yuda, kuko Yesu Kristo akomoka mu muryango wa Yuda. Ubwo ni ukuvuga ngo icacumi n'amaturo ntabwo cyavuyeho, kiremewe. Melikisedeki niwe cyatangiriyeho, ariko Abalewi ibice 5, igitabo cy'Abalewi turebe uko byatangwaga. Abalewi ibice 5 umurongo wa 6 aratubwira hati uzanire Uwiteka igitambo, uzanire Uwiteka igitambo cye cyo gukuraho urubanza. Noneho 7 umurongo waho wa 16 twumva ko atubwira, haravuga ngo Ariko niba ari igitambo umuntu atambiye guhigura umuhigo, cyangwa ari icyo atambishwa n'umutima ukunze, kije kiribwa ku munsi agitambiyeho. Ku murongo wa 11 hariya Abalewi 7 haravuga ngo iyi niryo tegeko ry'igitambo cy'uko umuntu ari amahoro. Hano kuri 6 noneho umurongo wa 17 hari igitambo c'ibyaha. Uwiteka abwira Mose ati bwira Arone n'abana be uti iri ni itegeko ry'igitambo gitambirwa ibyaha. Ni ukuvuga ngo mu isezerano rya kera hari ibitambo ry'ubwoko butandukanye. Ibyo bitambo by'ubwoko butandukanye uyu munsi mu isezerano rishari byavuyeho koko, ariko ntabwo icacumi kiri mu byavuyeho. Igitambo cyo kwimenya urubanza cyanditswe mu Balewi igice cya 5 umurongo wa 6 cyavuyeho. Niba wari ufitanye amakimbirane na mugenzi wawe, mwamara mukaba mutegereje kuja kuburanira umutambyi, icyo gihe iyo umwe yimenyeho urubanza akagenda mere akavuga ati namenye ko ari nge wari mubi, icyo gihe hari icyo bamusaba cyitwa igitambo cyo kwimenyaho urubanza kugira ngo none habashe kubabarirwa. Hari n'igitambo cy'ibyaha ku muntu tuvuge wibye cyangwa wishundi, akagenda agasaba imbabazi. Arabati nubwo wasabye imbabazi ariko kuko wazisabye wakoze icyaha, ugomba gutamba igitambo kiva amaraso noneho kugira ngo gisibanganye icyaha wakoze, bacita igitambo cy'ibyaha. Icyo gitambo cy'ibyaha nacyo cyavuyeho. Uyu munsi wa none ntabwo wakora icyaha wibye cyangwa wishe umuntu ngo ukiranuke kubera batanze amafaranga y'icacumi ngo ubwo kiragukuraho icyaha. Oya, ahubwo ikigukuraho icyaha ni uko wapfukama ugasaba Imana ikakubabarira kuko watuye, ariko amafaranga ava mu mufuka w'abantu ntabwo yasibanganya icyaha wakoze. Ariko mu isezerano rya kera hari igitambo cy'ibyaha, ubwo hakaba ituro risimbura igitambo cy'ibyaha, na n'uyu munsi iryo turo ntaribaho. Kwishinganisha mu isezerano risha ntabibaho. Nta turo watanga ngo Imana ikubabarire ibyaha, ntaribaho. Kuko Yesu Kristo yitanze rimwe aba igitambo cy'iteka. Nta rindi turo ry'igitambo rero watamba kugira ngo ubabarirwe ibyaha, oya. Yesu Kristo yitambye rimwe aba igitambo cy'iteka, ni igitambo gihagije. Abalewi rero hariya 6 umurongo wa 17 hari igitambo cy'ibyaha, ariko noneho hariya muri Yobu igice cya 1 umurongo wa 5 hari n'igitambo cyitwa igitambo cyo koswa. Ijambo ry'Imana rivuga ngo abana ba Yobu bari abahungu 7 n'abakobwa 3, aho babaga bateraniye mu nzu ya mukuru wabo banywa barya, babaga bahaze. Noneho yo bagatekereza ati abana bahaza ari 10 ntabwo babuze gucumura kuko bavuze n'amagambo menshi, ndabatambira ni igitambo cyo koswa. Bisobanura ngo naketse ko bacumiye ku Uwiteka kuko bari bahaze, kugira ngo Uwiteka atabarimbura ndatanga igitambo cyo koswa cy'icyaha tudasobanukiwe abana banje baba bakoze bakibagirwa, icyo bacita igitambo cyo koswa. Igitambo cyo kwimenyaho urubanza cyavuyeho, igitambo cy'ibyaha cyavuyeho, igitambo noneho cyo kwimenyaho urubanza cyavuyeho, n'icyo koswa cyavuyeho, n'icy'ibyaha cyavuyeho. Noneho mu maturo y'ubwoko 8 havuyeho 3, hasigaye ituro ry'uko umuntu ari amahoro, hasigaye ituro ry'umuhigo, hasigaye ituro ry'umutima ukunze, hasigaye umuganura, hasigaye noneho n'icacumi n'amaturo. Ariko none ituro ry'ivugabutumwa ryatanzwe mu isezerano risha ritahozeho. Hano mu Bakorinto ba mbere igice cya 9 umurongo wa 11 kugeza 14, hariya havuga ngo niba twarabibye mu iby'umubiri ntidukwiye kubasarura, twarabibye mu iby'umwuka si ngombwa ngo dusarure iby'umubiri. Abavuga butumwa babiba iby'umwuka bakwiriye gusarura iby'umubiri. Mwumvise ubutumwa bwiza, nuvuga ngo iryo turo ry'ivuga butumwa riremewe, riri muri Nouveau Testament. Iyo umuntu yabwirije ubutumwa bwiza abantu bakwiriye gutanga ituro ry'ivuga butumwa, ntabwo ari agahato. Kuko Pawulo yaravuze ngo ntabwo dukoresha ubutware nka bamwe, ngo ariko noneho kugira ngo tutababera inkomyi cyangwa tukabaremerera. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo turabikwiye, kuko n'abanyamahanga bakoresha inama mukayabaha. Ese twewe niba tuvuga ubutumwa bwiza tukabahindura mukaba ibyaremwe bisha, tukabahindura abana b'Imana, ntabwo dukwiye kubasaruramwo ibitunga imibiri yacu? Twabibye iby'umwuka, twari dukwiriye gusarura ibitunga imibiri. Pawulo yarabivuze. Ubwo rero ituro ry'ivugabutumwa ni inshingano y'umukristo wese wumvise ubutumwa bwiza akwiye kugira icyo atanga. Ituro ryo muhigo riremewe iyo umuntu afite ikibazo cyangwa afite umurimo akora, ashobora guhigira Imana ati: Imana, uyu murimo niwusoza amahoro nzagushima. Kuko Yakobo yatanze umuhigo hariya mu Itangiriro ibice 28 ku murongo wa 20, Itangiriro 28 ku murongo wa 20 haravuga hati: umurongo wa 20 aravuga ngo Yakobo ahiga umuhigo ati: Imana nibana nanje ikandindira muri uru rugendo ngenda, ikajimba ibyo kurya n'ibyo kwambara, nkazagaruka kwa data amahoro, Uwiteka azaba Imana yanje, niriwe nshinze nk'inkingi izaba inzu y'Imana, kandi ku byo uzajya umpa byose sinzabura kuguha kimwe mu 10. Ibyo uzaje umpa byose ni ibyo wungutse. Burya ntabwo icacumi ari icy'imitungo dufite, ahubwo icacumi ni igihe wakoze umurimo ukunguka. Dukwiriye rero kugena icacumi cy'Uwiteka atari agahato, ahubwo ku bw'itegeko ry'Imana dukwiriye gutanga icacumi. Icacumi rero ntabwo Yesu yagikuye nk'uko mwabitekereza. Matayo 23, Matayo 23, twumva uko hatubwira umurongo wa 10 wa 23 haravuga hati, Matayo 23 umurongo wa 23 aravuga ngo: mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya muzabona ishano, kuko mutanga kimwe mu 10 cy'isogi na anisi na kumino, mukirengagiza amagambo akomeye mu mategeko ariyo kutabera n'imbabazi no kwizera. Ibyo mwari mukwiriye kubikora, na bya bindi ntimubireke. Mwabarandasi bahumye mwe, mu mirima umubu, ariko ingamiya mukayimira bunguri. Hano bisobanura ko ntabwo Yesu yakuye icacumi n'amaturo, ahubwo yavuze ko agaciro k'icacumi n'amaturo kigaragarira mu gukiranuka. Nizo za mbuto z'umwuka twavugaga. Gukiranuka ni imbuto z'umwuka. Hano Yesu yavuze kutabera, imbabazi no kwizera. Kutabera, imbabazi no kwizera. Ku ijambo ry'Imana avuga ngo mwari mukwiriye kubikora, ariko na bya bindi ntimubireke. Mwari mukwiriye kubikora, ariko na bya bindi ntimubireke. Hano ijambo ry'Imana riravuga ngo n'imbabazi, ibyo mwari mukwiriye kubikora na bya bindi ntimubireke. Mwari mukwiriye kubikora na bya bindi ntibireke. Ni ukuvuga ngo mwari mukwiriye kugira ubutabera n'imbabazi, mukagira kwizera. Ariko ririya jambo kwizera basobanuye mu Gifaransa ngo ni fidelite. Mwari mukwiriye kugira imbabazi n'ubutabera na fidelite, ni ukuvuga ngo ni ugukiranuka, ariko na bya bindi ntimubireke. Ntabwo Yesu rero yavuye ngo icacumi kirorere, oya. Icacumi ni itegeko ry'Imana, kigomba gutangwa. Umuntu wese w'umukristo agomba kuzirikana icacumi n'amaturo, kuko hari abakene bo gufasha mu itorero bazakoresha ayo maturo. Kandi Yakobo igice cya 1 umurongo wa 27 haravuga ngo idini ry'ukuri kandi ritunganye ni iryibuka imfubyi n'abapfakazi. Yakobo igice cya 1 umurongo waho ni uwa 27 haratubwira hati, Yakobo igice cya 1 27 haravuga hati: idini ritunganye kandi ritanduye imbere y'Imana Data wa twese ni iri, ni ugusura imfubyi n'abapfakazi mu mibabaro yabo no kwirinda Kutanduzwa n'iby'isi. Nsubiremo, idini ritunganye kandi ritanduye imbere y'Imana Data wa twese niri ni ugusura imfubyi n'abapfakazi mu mibabaro yabo no kwirinda kutanduzwa n'iby'isi. Amaturo rero ni ingirakamaro cyane kuko itorero rirayifashisha kugira ngo basure imfubyi n'abapfakazi. Amaturo ntabwo yavuyeho. Yesu yaravuze ngo mukwiriye kugira ubutabera n'imbabazi, mukaba fidele, mukagira fidelite, ariko na bya bindi ntimubireke. Icacumi rero ntaho cyavuyeho, oya, ahubwo hari amategeko y'Imana agaragaza uko gikoreshwa. Kuko twavuze ngo amaturo ubwoko 8 havuyeho 3. Havuyeho igitambo cy'ibyaha, havaho igitambo cyo kwimenyaho urubanza, havanaho n'igitambo cyo koswa. Ariko ituro ry'umuhigo rihoraho, ituro ry'umutima ukunze rihoraho, ituro y'uko umuntu ari amahoro rihoraho, ituro umuganura uhoraho, none icacumi gihoraho, hakabaho n'ituro ry'ivugabutumwa. Gutegeka kwa kabiri 26 atubwira iby'umuganura. Iyo abakristo bahinze mu mirima yabo bakeza imyaka yabo, bagomba kuganurira Uwiteka, haba mu matungo no mu bihingwa bagomba kugira umuganura bagenewe Uwiteka. Nta mukristo ugomba guhinga imyaka ngo yeze atange Imana kuryaho. Acaho bike ari ibigori, agakuraho bike ari ibijumba, agakuraho bike ari ibirayi, agasoromaho bike ari ibishimbo ku mushekwe, akajana mu nzu y'Imana kugira ngo wa murima awuheshe umugisha, kandi n'inzu y'Imana yuzuremo ibyo kurya kugira ngo rya sezerano ry'Imana risohore. Ririya jambo ryo muri Maraki muri Bibiliya y'Igifaransa ryumvikana ukundi. Maraki ibice 3, twumva uko hatubwira, ryumvikana ukundi. Umurongo waho wa 7 aranga uhereye kera, ijambo ry'Imana riravuga ngo mwanyimye ibyanje, mwebwe mwarabinyimye. Muri Bibiliya y'Igifaransa ntabwo ari mwarabinyimye, ahubwo ni mwarabinyibye. Vous m'avez volé. You have robbed me. Mu Cyongereza mwaranyibye, ntari mwaranyimye, ahubwo mwaranyibye. Vous m'avez volé la dîme et les offrandes. You have robbed me tithe and offerings. Ni ukuvuga ngo mwanyibye icacumi n'amaturo. Ni ukuvuga ngo abantu badatanga icacumi n'amaturo ni abajura. Ntabwo bimana, ahubwo bariba. Mu Kinyarwanda niho bakoresheje ngo mwanyimye, ariko mu Gifaransa haravuga ngo mwanyibye mu byanje, kuko ibyo dufite byose ni iby'Uwiteka. Zana umugabane wa 1/10 n'amaturo rero, kuko ibyo ufite byose ari iby'Uwiteka. Imana irashaka ko 1/10 cy'ubutunzi gikora mu nzu y'Imana. Ntabwo ari ubutunzi ufite, ahubwo ni 1/10 cy'ibyo wungutse. 1/10 cy'ibyo wungutse ntabwo ari ukugenda ngo ugurishe amasambu yawe, ugurishe amazu yawe, ugurishe inka zawe ngo numara ujane mu nzu y'Uwiteka ngo uhinduke. Oya, ahubwo urakora wakunguka ugatanga icacumi mu by'Imana yaguhayemo inyungu. Inka zaba zabyaye ukareba ico wungutse ugatanga 1/10. Ntari ukuzana ubutunzi bwawe mu nzu bwose mu nzu y'Imana, oya, ahubwo ni ukureba 1/10 cy'iby'Imana yakunguye. Niba wacuruje ukunguka urazana, ntabwo ukora ku gishoro, ahubwo uzana icacumi cyo kubyo wungutse. Abisilamu batanga 1/100, ituro ryabo ryitwa zakati, iryo bita omone, ni 1/100 cy'umutungo w'umuntu. Noneho ro batanga ribe mu mwaka kugira ngo kibafashe muri gahunda ya muvema yabo. Ariko itorero rigomba gutanga 1/10, mumve neza, cy'ibyo wungutse. Ni ukuvuga ngo 1/10 cy'ibyo wungutse ntabwo ari 1/10 cy'imitungo ufite, oya, ni ico wungutse. Niba rero inka zawe zabyaye inyana 10, uratanga inyana 1 kuko ni inyungu wabonye. Ariko ntabwo uratanga bwa busho bwawe ngo utange kimwe mu 10 cyabwo, ahubwo uratanga ku cyo wungutse. Ni ukuvuga ngo inyana zavutse niba ari 10 uratanga mu imwe, ni kimwe cy'icumi cy'Uwiteka cyagenewe Uwiteka. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu adatanga icacumi yandikwa ku rutonde rw'abajura. Nanditseho mu Bibiliya ivuga ngo vous m'avez volé, ntabwo ari triché ahubwo ni volé, kuko ari uguterura amafaranga. Kuko ubujura buri mu bwoko butatu, hariho vol, hakaba na tricherie, hakaba na calomniation. Ni ukuvuga ngo usurpation y'ibintu bitari ibyawe. Ni ukuvuga ngo kwiba biri mu bwoko bwinshi, ariko hano kwiba bavuga ni vol, nibyo bita robbery, ngo nibyo baje baraterura. Ntabwo ari cheating, ntabwo ari tricherie, ntabwo ari slandering, oya, ntabwo ari usurpation, ahubwo ni vol. Vous m'avez volé. Abantu badatanga icacumi n'amaturo bariba, ntabwo bimye Uwiteka ibye, ahubwo bamwibye ibye. Icacumi n'amaturo kirakwiye. Inzira gikoreshwamo ni rero mu Gutegeka kwa Kabiri, Gutegeka kwa Kabiri hariya ibice 10 umurongo wa 9, twumva uko havuga. Haravuga ngo nico gituma Abalewi batagira umugabane cyangwa gakondo muri bene wabo, Uwiteka niwe gakondo yabo, uko Uwiteka Imana yawe yababwiye. Niko Imana yabwiye Abalewi ngo ntimugira gakondo muri bene wanyu. Igihe abana ba Yakobo uko ari 12 bazagabana, ntimukemere gufata kuri gakondo, kuko bariya iriya miryango 11 ibyizakora nibyo bizababera kimwe mu 10 cyabyo, kibabere kimwe mu 10 cyo kuza ku ihema ry'ibonaniro. Ubwo noneho mwe nk'umuryango umwe mbagize ubwoko bw'abatambyi, kandi kuko mutagira gakondo muri bene wanyu muri ico ca 10. Gutegeka Kubara noneho 18 umurongo waho ni uwa 20, twumva uko havuga. Kubara 18:20 haravuga hati 20, twumva uko havuga. Kandi Uwiteka abwira Aroni ati ntimuzagire gakondo mu gihugu c'Abisirayeli. Gutegeka kwa Kabiri 14:28 kugeza 29 haravuga ngo uko imyaka 3 ishize uzaje ukura kimwe mu 10 c'imyaka yose yejejwe muri uwo mwaka, ubibike iwanyu, maze Umulewi kuko adafite umugabane cyangwa gakondo muri mwe, n'umusuhuke n'umunyamahanga n'imfubyi n'umupfakazi bari iwanyu, bazaze barye bahage, kugira ngo Uwiteka Imana yawe iguhere umugisha imirimo ukora yose. Icacumi kimaze gutangwa nk'uko bikwiye, abantu bagisangira ni ahangaha mu Gutegeka kwa Kabiri 14 umurongo wa 28 kugeza 29, haravuga ngo abatambyi, Abalewi, ni ukuvuga ngo abapasiteri basimbuye abatambyi mu Isezerano Rishya. Abapasiteri ni abatambyi, bafite uburenganzira bwo kurya icacumi n'amaturo, kandi abapasiteri bafite uburenganzira bwo gusangira n'imfubyi n'abapfakazi n'abanyamahanga basengera kuri iryo torero. Ni ukuvuga ngo icyaha umupasiteri yakora ni uko yarya icacumi akibagirwa umupfakazi, akarya icacumi akibagirwa imfubyi, akarya icacumi akibagirwa umunyamahanga uriwe usengera aho ngaho. Naho ashoboye kuba umupasiteri agasinya ko atazagabana kuri gakondo ya ba sekuruza, kuko umuntu uzagabana kuri gakondo ya ba sekuruza ntabwo akwiriye guhabwa icacumi, ahubwo akoresha imitungo y'iwabo akaba volontaire. Umupasiteri ushaka icacumi arasinya ko atazagabana kuri gakondo ya ba sekuruza, yamara akaza bakamuha icacumi, abatakimuhaye bakazacirwa Uwiteka, nta kindi cyamutunga kandi ari mu nzu y'Imana. Kandi Imana iravuga ngo inzu yanjye yuzuremo ibyo kurya. Ibyo kurya rero ntabwo ari ibizazamuka ngo bije mu ijuru, ahubwo ni ibizaribwa n'abatambyi. Abo batambyi rero nibo abapasiteri, niba barasinye ko batazagabana kuri gakondo y'iwabo, bazashikira ico cacumi basangire n'umupfakazi, basangire n'imfubyi, basangire n'umunyamahanga uhateranira, maze Imana icuncumure umugisha mu byo bakora byose kandi ihire imirimo yabo. Uko niko icacumi n'amaturo gikwiriye gukoreshwa. Ntabwo icacumi cyavuyeho rero, ariko ituro ry'ivugabutumwa ryaje kongerwamo kubera abavugabutumwa haba harimo abashyitsi, hari abanyamahanga baturuka kure, abo bose ntibagira n'agakondo muri icyo gihugu, kandi noneho ntabwo bafite inshingano yo guhagarara itorero. Abiyo babwirije ubutumwa bwiza bugafasha itorero bwubaka, nabo basangira ku ituro ry'ivugabutumwa. Ntabwo bahabwa ku cacumi, bahabwa ku ituro ry'ivugabutumwa. Ni ukuvuga ngo Abalewi bahabwe icacumi n'amaturo kuko batagira agakondo muri bene wabo. Abapasiteri rero nabo batagira agakondo muri bene wabo, nabo ntibahabwe icacumi bakirye, bahabwe n'amaturo, ndetse n'abavuze ubutumwa batungwe n'ubwo butumwa. Ariko umuntu utarasinya ko atazagabana kuri gakondo nabitekerezeho, kugira ngo ejo Imana itazamubaza ngo ko ari icacumi kandi utarasinye ukongera ukagabana no kuri gakondo. Icyo gihe rero ugomba kwigengesera ugatekereza. Gabana, shikira icacumi n'amaturo, ariko nawe wandike kutazagabana kuri gakondo. Umunyamahanga utagira gakondo akwiriye kurya ku cacumi, umupfakazi arabibereye, imfubyi irabibereye, na wa mupasiteri nawe wasinye ko atazagabana kuri gakondo arabibereye. Bashaka bakamugurira n'imodoka, bashaka bakamubakira n'inzu, ariko ntagabane kuri gakondo, kandi ntakore indi bizinesi ngo acuruze. Abakozi b'Imana bitwa abavugabutumwa, abapasiteri bacuruza, niba bakeneye gukora umurimo w'Imana kubw'umuhamagaro bakorera umuhamagaro, ariko ntabwo bakwandikirwa icacumi. Koro yatanze urugero bigaragara ko mu isezerano rya risha icacumi kigomba gutangwa. Gusa icyo Yesu yasobanuye, yavuze ko abantu bishingikiriza icacumi bakirengagiza itegeko ry'ingenzi, imbabazi, ubutabera no gukiranuka. Nizo za mbuto z'umwuka. Rero Yesu yagaragaje ko igitambo gishimwa ari umutima w'umuntu, ariko ntabwo yavuze ngo kubera umutima w'umuntu ari igitambo gishimwa ngo abantu bakureye icacumi n'amaturo. Ya icacumi kigomba kugumaho. Umupasiteri udacuruza akakirya, umupasiteri udafite umugore ucuruza akakirya, umupasiteri wasigiye ko atazagabana kuri gakondo y'iwabo akakirya, kugira ngo itorero ry'Imana rikomere. Muzane icacumi n'amaturo kugira ngo inzu y'Imana yuzuremo ibyo kurya, kuko niba abapasiteri bararahiye ko batazagabana kuri gakondo ntibacuruze kandi bakabera umukumbi, bagomba gutungwa na wa mukumbi byanze bikunze. Ni itegeko ry'Imana rero, ntabwo ari uguhendahenda. Muzane imigabane ya kimwe mu icumi n'amaturo mu nzu y'Uwiteka, kugira ngo inzu y'Imana yuzuremo ibyo kurya. Abera rero batwumva b'Imana, icacumi ntaho cyavuyeho. Abantu babigiyeho impaka ngo ntabwo icacumi cyongera kwemerwa, ariko ntabwo Yesu yagikuyeho, ahubwo ni uko yavuze ko umutima ari ingenzi kurusha icacumi. Ariko abera bakwiye kuzana icacumi n'amaturo mu nzu y'Imana kugira ngo abayobozi b'itorero batunganirizwe, babone icyo kurya, babone n'icyo gutunga ubuzima bwabo imuhira aho batuye. Ni ukuvuga ngo kuko baba ku rusengero, pasiteri aba ku rusengero, akaba mu nzu y'urusengero, agomba gutungwa n'urusengero. Pawulo yaravuze ngo abakora ku gicaniro bagabana ibyo ku gicaniro. Iri jambo ryanditswe muri Abakorinto ba mbere ibice 9 umurongo waho wa 11, aravuga ngo Abakorinto ba mbere 9 umurongo wa 11 aravuga ngo Abakorinto ba mbere 9 umurongo waho wa 11 aratubwira hati: mbese ubwo twababibyemo iby'umwuka ntibikwiriye ko tubasarura n'ibyo gutunga umubiri? Abandi ko bafite ubwo butware kuri mwe, nkanswe twebwe. Nuvuga ngo abapagani iyo bisabye murabitanga, ariko ntituragakoresha ubwo butware, ahubwo twihanganira byose kugira ngo tutabera inkomyi ubutumwa bwiza bwa Kristo. Ntimuzi yuko abakora imirimo yo mu rusengero batungwa n'iby'urusengero, kandi abakora imirimo y'igicaniro bakagabana iby'igicaniro? N'umwami wacu niko yategetse ngo abavugabutumwa bwiza Batungwa n'ubutumwa bwiza. Ntabwo ari igiciro, ariko umuntu wahamagawe n'Imana agomba gukorera Imana. Pawulo yaravuze ngo dufite uburenganzira bwo kucaka n'ubwo butware twarabuhawe, ariko kugira ngo tutabera inkomyi ubutumwa bwiza. N'Abatesaloniki nabo birahari, igice cya 2, igice cya 3, umurongo wawo ni uwa 7 kugeza ku murongo wa 10, aravuga hati 17 kugeza ku murongo wa 10, aravuga ngo ubwanyu muzi uko mukwiriye kutwigana, kuko tuticaga gahunda muri mwe cyangwa ngo tugire uwo turya iby'ubusa, ahubwo twagiraga umuhati w'imiruho dukora ku manywa na nijoro, kugira ngo tutagira umuntu muri mwe turemerera. Icyakora si uko tudafite ubwo butware, ahubwo ni ukugira ngo tubihereho icyitegererezo ngo mugere ikirenge mu cyacu, kuko iki arico twabategetse tukiri kumwe namwe, ngo umuntu wese wanga gukora ntakarye. Umuntu wese wanga gukora ntakarye. Bisobanura ngo abavuga ubutumwa bafite ubutware kubumva ubwo butumwa, n'abashumba bafite ubutware kubumva ubutumwa, ariko kugira ngo abumva ubutumwa batagira ngo ni ukubaremerera, abavuga ubutumwa bihanganira byose kugira ngo abumve ubutumwa bibwirize bakurikije itegeko ry'Imana. Muzane imigabane ya 1/10 mu nzu y'Uwiteka n'amaturo, kugira ngo inzu y'Imana yuzuremo ibyo kurya. Imana yacu bakomeze. Amaturo yasigaye rero naya ngaya ngiye kuyasita. Ituro rya mbere ni ituro ry'uko umuntu ari amahoro. Ituro rya kabiri ni ituro ry'umutima ukunze. Ituro rya gatatu ni umuhigo. Ituro rya kane ni umuganura. Irya gatanu ni icacumi. Irya gatandatu ni ivugabutumwa. Ariko ituro ryo kwibejyaho urubanza ryavuyeho. Ituro ry'ibyaha ryavuyeho. Ituro noneho ryo koswa risimbura igitambo cyo koswa byavuyeho. Nta wakora icangwa atanga amafaranga babarirwe. Oya, nuwiketseho icyaha ntabwo amafaranga yakuraho urubanza, ahubwo umutima wihana ni ukura umuntu mu rubanza. Imana yacu idusange. Icyo turamenya cya mbere nuko icya 10 kitavuyeho, icya kabiri nuko ari itegeko ry'Imana, icya gatatu nuko akora imirimo yo mu rusengero batungwa n'iby'urusengero kubera badakora indi mirimo, icya kane nuko ari cyo gikoreshwa gufasha imfubyi n'abapfakazi, icya gatanu amaturo agafasha ku bakene, icya gatandatu noneho kuko abana b'abalewi badakora nabo bakabaho. Noneho imiryango 11 igatunga umuryango wa Lewi, nkuko n'itorero ry'Imana ry'uyu munsi ritunga abashumba basengewe guhabwa inshingano yo kuburora itorero n'umukumbi w'Imana. Imana yacu dusange kugira ngo twubahirize amabwiriza y'icacumi. Nticavuyeho ariko kigendera mu mategeko yacu. Na nizo mpamvu icacumi ko gifite amategeko yacu dukwiriye kugitanga kugira ngo duhabwe umugisha, bye kuba nko muri Mara, nko muri Hagayi. Hagayi aravuga ngo kubera kudatanga icacumi hari ibiba ku bantu. Umuhanuzi Hagayi yabivuzeho kubera kudatanga mu nzu y'Uwiteka. Hano aravuga ngo umurongo waho wa 6, Hagayi igice cya 1 umurongo waho wa 6 aravuga ngo mwabibye byinshi ariko musarura bike, murarya ariko ntimuhaga, muranywa ariko ntimushira inyota, murambara ariko ntimushira imbeho, kandi n'ukorera ibihembo abibika mu ruhago rutobotse. Uwiteka Nyiringabo aravuga ati nimwibuke ibyo mukora, muzane icacumi n'amaturo, muzane imitungo mu nzu y'Uwiteka kugira ngo inzu yanyu yuzuremo ibyo kurya. Kubera abantu benshi bimanye icacumi, kubera abantu benshi bimana amaturo, ijambo ry'Imana riravuga ngo bararya ntibahaga, baranywa ntibashira inyota, barabika mu mifuka bikanga aho bashize mu ruhago rutobotse. Ubwo nuvuga ngo bigaragara ko umugisha w'Uwiteka utazabacuncumukaho nk'uko isezerano riri. Ariko abazatanga icacumi n'amaturo, ijambo ry'Imana rivuga ngo murebe uko ntarabagomoreraho imigomororo yo mu ijuru mukaburaho muyikwiza, nzahana n'indyanyi zari zigiye konona imyaka yanyu, kuko mwemeye mukumvira mugatanga icacumi n'amaturo, n'inzu yanje ikaba yuzuyemo ibyo kurya. Imana yacu isange abera b'Imana bumva aya magambo. Batekerezeho kandi bayazirikane, adukomeze, adukosore. Ibyo dukora byose mu nzu y'Imana tubikore dukorera Imana tumaramaje. Imana yacu dusange n'abatwumva mu izina rya Yesu, amena. Mana, turagushimiye, turaguhimbaje, ugize neza. Uyu mwanya mwiza turangije kwiga ijambo ryawe ry'icacumi n'amaturo, ni itegeko ry'Uwiteka, ntabwo ari ugusaba ahubwo ni itegeko. Warenze ku itegeko rero abaye umugome, kandi kwica itegeko nibwo bugome, kuko umuntu wese ukora icyaha abagomye, kandi icyaha nibwo bugome. Bisobanura ngo kwica itegeko, abantu rero badatanga icacumi n'amaturo mu nzu y'Uwiteka bagiye kwigira abagome. Ariko Mana, ubabarira abataragitanze uyu munsi wa none kugira ngo bagitange, wubahirize amasezerano yawe n'itegeko ryawe, kandi inzu yawe yuzuremo ibyo kurya kugira ngo abakozi watoranije babashe kugaburirwa no gukora umurimo wawe neza, n'imiryango yabo kuko badacuruza bakaba batazagabana kuri gakondo. Ubagirire neza Mwami, kugira ngo abakristo bagire umutima mwiza wo gutanga icacumi n'amaturo, kuko ari isezerano ryawe, akaba ari itegeko ryawe. Kandi n'abarewi n'abari bo batambyi b'uyu munsi n'abapasiteri babona ibyo kurya mu nzu y'Imana, kuko ntabwo amaturo aja ahandi ahubwo akoreshwa mu nzu y'Imana, kandi abahagarariye imirimo y'igicaniro bagabana ku by'igicaniro. Ufasha abera bayobora umukumbi wawe, kandi uhabera kubumvira, kuko aribo babera imitima yabo nk'abazayibazwa bayirinda, mu izina rya Yesu Kristo, amina. Pasiteri Mpazi Birego, nimero ya WhatsApp 078 669 666 20 078 669 666 20. Murakoze, Imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu, amena.